yo uriya mwambi w'umucyura cy'umutima w'umuntu bigaragaza ubugoryi bwose bwe agahita akisobanukirwa. Turagushimiye mubyeyi wacu, tugushimiye uko umaze kuduhugura, utweretse ko hahirwa abashavura ko aribo bazahuzwa. Data, utweretse ko ako gahinda ari mu gahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana biticuzwa kandi kakaduha agakiza. Ndinginze muri aka kanya uko duteraniye aha ndetse n'abari hirya n'abari kutwumva twese, uduteremo kwisobanukirwa no kumenya ibyaha byacu. Ubwo ugiye kuzagaruka uzatubwira ibikorwa n'isoni uzatugera mu bwami bwawe. Amen. Abana bawe rero turagusaba kugira ngo ukomeze kudutera kwisobanukirwa no kwimenya, kandi ikiruta cyose udutere kugira ngo dukomeze kugira inzara n'inyota yo gushaka ibyawe. Uyu munsi rero turakwihaye ukomeze kurinda amateraniro yacu, ngaho ngwino ubane natwe, kandi ibyo ushima ukabona byo bikwiriye ubiduhere ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Amazina yanjye nitwa Nshizirungu Vincent wo mu itorero rya Kigali, nkabazwi ku izina rya Papa Elise. Igikenewe rero si ibyo, ahubwo tugiye kureba mu byanditswe byera turebe icyo Umwuka adutekereje uyu munsi kugira ngo twongere twisuzume turebe ibikenewe. Ni Matayo, tugiye kureba kuri iyi mirongo, ni igice cya gatanu, tugiye kureba tujye ku murongo wa kane ngo hahirwa abashavura kuko aribo bazahuzwa. Uwa gatanu rero nagendereye bavuga ngo hahirwa, uwa gatanu bavuga ngo hahirwa abagwaneza kuko aribo bazahabwa isi. Gatandatu, hahirwa abafite inzara n'inyota kuko aribo inyota byo gukiranuka kuko aribo bazahazwa. Hahirwa abanyambabazi kuko aribo bazazigirirwa. Hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Umurongo nagendereye ariko uravuga ngo hahirwa abashavura. Umurongo wa kane, yego, hahirwa abashavura kuko aribo bazagira ute bazahozwa. Ese gushavura niko tugiye kureba rero? Ese ni igiki kidutera gushavura? Ese gushavura gusobanuye iki? Hari ugushavura ariko abantu bagashavura, ariko se ugushavura bavuga ni ukuhe? Niko tugiye kureba. Tujye mu wifuzwa ibihe byose, uwifuzwa ibihe byose 2046 turebe uko gushavura. Noneho tukumve neza, magana abiri mirongo ine na gatandatu, ni isubi ya kabiri, haravuga ngo hahirwa abashavura kuko aribo bazahuzwa. Aya magambo ya Kristo ntabwo avuga ko mu marira ubwayo harimo ubushobozi bwo guhanagura icyaha. Ese umuntu ashavura atarizera? Ariko aya magambo gushavura uko mubona ko akunda abantu barira, siko bisobanuye. Kristo hano baravuze ngo mu marira. Aya magambo ya Kristo ntavuga ko mu marira ubwayo harimo ubushobozi bwo guhanagura icyaha. Ntahamanya na gato n'abashaka kwigira uko batari cyangwa se kwibombarika mu bitekerezo by'umwigisha. Ntiyavugaga ibyo kugaragaza umubabaro, ishavu cyangwa se kugira amaganya. Nubwo tubabazwa n'ibyaha byacu, mukurikire hano ngo mu bitekerezo by'umwigisha ntabwo yavugaga bya bindi by'umubabaro n'amaganya n'ibiki. Oya, ngo nubwo tubabazwa n'ibyaha byacu tugomba kunezezwa nuko dufite umudendezo wo kuba abana b'iki b'Imana. Nshuti bavandimwe, igihe utari wababazwa n'ibyaha byawe, si nk'uko ukora Samariya aho wari uvuye kuko radiyo umuriro wari hari abarimo ikibazo umuriro uracika gato. Twari turimo twiga ijambo rivuga ngo hahirwa abashavura
kuko ari bo bazagira ubutegetsi, kuko ari bo bazahozwa. Tubonye mu bahimbu bifuzwa ibihe byose 246 aho bavuga ngo hahirwa abashavura kuko ari bo bazahozwa. Aya magambo ya Kristo ntavuga ko mumarira ubwayo harimo ubushobozi bwo guhanagura icyaha. Ni ukuvuga ngo iki? Icyaha ntabwo gihanagurwa n'amarira, ahubwo icyaha giterwa n'agahinda wagize, agahinda katari ingaruka z'ibyaha, ahubwo ari agahinda k'icyaha wakoze. Murakunyumva? Dukomeze. Ingaruka z'icyaha nahamanya na gato n'abashaka kwigira uko batari cyangwa se kwibumbarika mu bitekerezo by'umwigisha. Ntiyavugaga ibyo kugaragaza umubabaro, ishavu cyangwa se kugira amaganya, nubwo ngo tubabazwa n'ibyaha byacu tugomba kunezezwa n'uko dufite umudendezo wo kuba abana b'iki b'Imana. Bavandimwe, igihe umuntu ataramenya icyaha cye ngo kimubabaze arebe ukuntu Yesu yaje kumupfira ku musaraba, arebe iyo ncungu ayiha agaciro, ntabwo uramenya icyaha cyawe. Ugomba kubabazwa n'icyaha cyawe, atari ingaruka z'icyaha. Benshi bakunda kubizwa n'ingaruka z'ibyaha, akenshi ukabona nk'umuntu ni umusinzi, yagurishije inka ntiyaha n'umugore we agenda yatsemba mu kabari, ejo yahenga yose yashize nabo bayamwibye, ugasanga ari kubabara, benshi bashobora no kurira. Abenshi iyo tuvuge wenda ku bantu batwara inda z'indaro akabikora yishimye, ariko iyo ngaruka ikamuriza. Ako gahinda ntabwo ari ko Imana ivuga, agahinda ko mu buryo bw'Imana ko kadutera gute kihana. Hepfo dushobora kubabazwa n'ibikorwa byacu bibi, ariko tubitewe n'uko ingaruka yabyo atari nziza. Urabyumvise? Uko si ukwihana nyakuri, uko ntabwo kwihana ki? Gushavuzwa n'icyaha bivuye ku mutima ni ingaruka y'igikorwa cy'umwuka wera. Buriya kariya gahinda rigana ntushobora no kiteramo, ahubwo ngo ni ingaruka y'iki? Ni ingaruka y'ibikorwa by'iki? Y'umwuka wera. Umwuka wera ni wo umenyekanisha ubugoryi bw'umutima utitaye ku Mukiza, maze ukamutera agahinda. Urumva? Iyo umaze kwirabuka ubugoryi bwawe, ukaraba ukamenya yuko igitambo kizima Yesu Kristo yagupfiriye azira ibyaha byawe, niho uragira kari agahinda, kari agahinda gutera kwihana, ukazinuka iki? Ibyaha byawe. Kandi agahinda, kandi umwuka ni we uducyamura akatugeza munsi y'umusaraba ngo twihane. Uriya mwuka na n'ubu tugira ute? Uducyamura akatugeza munsi y'umusaraba kugira ngo dute? Twihane. So umusaraba ni uwuhe? Ese ni ukuwureba gutya? Reka da, reka turaza kureba, turaza kubyumva. Buri cyaha cyongera kumutera ibindi bikomere. Iyo twitegereje uwo twacumise, turizwa n'ibyaha byatumye agirirwa nabi atyo. Amarira nk'ayo atera kwanga icyaha. Reka turebe iri jambo, kansubira haruguru. Umwuka wera ni wo umenyekanisha ubugoryi bw'umutima utitaye ku Mukiza, maze ukamutera agahinda. Kandi umwuka ni we uducyamura ukatugeza munsi y'umusaraba ngo twihane. Reka turebe mu kugana Yesu, murebe ukuntu uyu muntu kugira ngo agire kari agahinda. Reka turebe, murebe ku paje ya 32 n'aka gatabo aho bihera, kugira ngo umuntu agire kari agahinda ko mu mutima, ariko atari kari agahinda ko kubazwa n'ingaruka z'ibyaha byacu.
murewe uko bigenda na nagasubika kandi turasoma make kuko ari umurinzi wa mu gitondo ntabwo tubitinde nagasubika kandi ava ngo umwambi w'umucyo uvuye ku bwiza bw'Imana akandika isuku ya Kristo iyo birasiye umutima bigaragaza akazinga kose iyo kava kakagira bigahishura ubugoryi n'inenge yose by'umutima w'umuntu umvise iyo uriya mwambi w'umucyo urasiye umutima w'umuntu bigaragaza ubugoryi bwose bwe agahita akisobanukirwa iyo amaze akisobanukirwa rero niwe abona ko yagize ute yafuditse uburyo utari wamenya yuko umunyabyaha ufite ingorane buriya ikintu cya mbere ni uko twemera icyaha ni ukwemera icyaha byacu ntabwo benshi rero tuzi yuko ntabwo tuzi ko turi abanyabyaha ukumva mwene data ubushize aratwigishije aratwigisha aratubwira ngo hari abantu bagenda bakavuga ngo bagiye kubaza imana ibyaha ese koko uyobewe ibyaha byawe ntabwo warabyibagiwe kuyibutsa ntabwo tuyobewe ibyaha byacu kutamenya ko turi abanyabyaha nicyo kitwishe reka dukomeze bigaragaza kwifuza kubi kose n'ubuhemu bw'umutima nk'uko iminwa ivuga ibyanduye ubugome bwose bw'umunyabyaha bwo guhindura ubusa amategeko y'Imana iyo buragiranijwe n'umwuka wera w'Imana bituma ashenguka umutima murikumva bituma ashenguka umutima akababara cyane kuko yitegereza imico myiza ya Yesu itangaje itagira inenge niko arushaho gushavura mwabyumvise iyo uriya mwambi w'umucyo urasiye umutima wawe wimenye mu bugoryi wimenye ko wahemutse none uko uwo mucyo ukomeza kurabagirana ntuza wawe mu mutima wawe bigutera ku gashinda ko mu buryo bw'iki bw'Imana nabyo bitera kwihana kutagira ute kuticuzwa murekere muri aka kanya natwe twongere twisuzume turebe nta mayimana ikuraho ibyaha byo bari mu isi yaje gupfira ndi yaje gupfira njyewe nawe kubera iki kubera ko inyokomuntu yari yarakoze icyaha yapfiriye inyokomuntu kandi inyokomuntu natwe turimo rero nitwisuzume kuba tutarimenya ko turi abanyabyaha tukaba tugiye ngo tugiye kubaza Imana icyo ni ikimenyetso yuko tutihana tugomba kwihana tukemera ibyaha byacu tukiri inyuma gatoya 42 kwihuta kuko ntidutinda 42 mwaka gatabu n'ubundi kwatuye ibyaha kudatwegwa n'agahinda kabyo kandi kudaturutse ku kwihana nyakuru ntikwemerwa n'Imana mwabyumvise kwatura ibyaha kudatwegwa n'agahinda kabyo kandi kadaturutse ku kwihana nyakuri ntikwemerwa n'Imana ingeso zikwiriye guhinduka ukundi ingeso zikwiye guhinduka rwose ikibabaza Imana cyose gikwiriye kurekwa mwabyumvise ingeso zikwiye guhinduka n'ikibabaza Imana cyose gikwiye gute guhinduka mu ntambara ikomeye ngo tugomba kwihana ku Mana ariyo twagize ute twacumuyeho twiciye amategeko yayo igihe tutari twamenya kwihana icyo ari cyo ni ikibazo reka dukomeze gatoya imbere nihuta kugira ngo tubizegere no ku musozo reka dusubire muri iki gitabo
yakatuma dusomemo uwifuzwa kwitegura kagaheruka igihe umuntu atari yamenya igitambo cyamutambiwe ku musaraba ngo agihe agaciro ntaramenye no kwihana umusaraba rero ese uko wenda uzarabukura musaraba ngo uriharaba ibyo bizagutera agahinda ako gahinda kazatuma twihana mu buryo buki bwemewe n'iki n'Imana hepfo umusaraba ugereranya igihe umunyabyaha yakira Kristo akihana akicuza ibyaha bye bwa mbere muri uwo mwanya utibagirana Yesu amuteganyiriza gukiranuka kwe maze akababarirwa iyo umuntu amaze kwihana akicuza ababarirwa iki ibyaha bye ariko ngo uwo mwanya ntigushobora kuzagira ute iyo waburiye ibyaha ntuje ubyibagirwa ntushobora kubyibagirwa ni nk'uko wabyara ese umubyeyi yakubagira uko yabyaye ntibibaho ntashobora kubyibagirwa ariko ngo uruhinja ngo rurakura rugakomeza rukagira ute rukajya mbere ngo ariko ngo hari n'igihe kigera ngo uru ruhinja rukaba rwagira ute rwasubira inyuma cyangwa se umuntu agasubira inyuma ariko ngo iyo ubabariwe ibyaha ariko ukamere ko ari icyaha ibikikira ute ikikuri niyo mpamvu ngo uyu muntu akomeza kugira ute gusatira amaboko ya Kristo agahora senga yuzura na Kristo kugira ngo abashishwe kugira ute kunesha ni intambara n'urugamba rwa buri munsi ntabwo ari rw'umunsi umwe uyu rero ngo iyo aramutse asubiye inyuma ngo uruhinja rwe ruramutse rusubiye inyuma cyangwa se akanyasoma ariko kugira ngo ntajye kuvuga nabi ngo nyamara ubwo nanone umukristo ngo ashobora kongera kugwa igihe cyose bibaye ubunararibonye no gukiranuka gutangwa buragaruka maze uwihana akababarirwa urumva bwa bunararibonye kagahinda yagize wa mubabaro za mbaraga yakoresheje bona nubwo atari imbaraga z'umuntu akakwigira twabonye ko kwihana ari impano ihabwa no gutangwa n'iki n'Uwiteka ariko iyo arabutswe bya bindi byamukorewemo ahita arongera akagira bwa bunararibonye maze umunyabyaha akongera akagira ute akihana hepfo ngiye kugira ngo bityo umuntu agahaguruka agakomeza urugendo rwe ruzamuka muri ubwo buryo inzira yo gukiranuka umugenzi ahabwa imwegereza buri munsi ku mugambi yiyemeje murumva ku mugambi yiyemeje bigakubitirana n'ubunararibonye mu gukiranuka ahabwa bimuhuza n'Imana igihe cyose yongeye kurwa uriya muntu wamaze kubabarirwa ibyaha bye hari igihe kuko aba yambaye kamera ikora icyaha hari igihe ashobora kugucya kongera akajya ute agasubira inyuma ariko iyo atagiye ngo ajye kure cyane mbese ngo agire ahora yibuka ukuntu yababarirwa ibyaha ibyo bikongera bikamuza bikamugaruka ubunararibonye bwe bigatuma yihana ngo agakomeza urugendo igitabo ni kwitegura kandi agaheruka paje ni ya 39 munsi y'iki kintu ahantu hashushanyije rero inshuti bavandimwe dusanze ko kwihana tugomba kumenya uburyo twihana tugomba kwiga intambwe zo kwihana niyo ngingo ya mbere tugomba gushyira ngo mwigishe ari mu gitabo cyayo igitabo cy'ubutumwa bwatoranije paje 190 bavuga ku ngingo y'umwuka wera hepfo akavuga ngo tugomba kwigisha abizera bacu intambwe zo kwihana ngo kudakora ibyo ngibyo tuba turengereye cyane murumva tugomba kwigisha uko umunyabyaha yagera kuri Kristo ngo yihane aka gahinda rero ko mu buryo bw'Imana kadutera kwihana kutagira ute bitagicuzwa reka dukomeze ahandi turi no gusoza mu wifuzwa ibintu byose dusubiremo ijana 246 agasubiko hepfo abantu b'isi uwo mubabaro wa mubabaro w'agahinda umuntu aba afite kuko kubabazwa n'ibyaha abantu b'isi uwo mubabaro bawubonamo nk'intege nke urumva
nyamara ibirampambu iyo imbaraga iyo mbaraga ihuza umutima wihanye n'Imana ishobora byose mu buryo bukomeye angatsumye nawe abantu bisi uwo mubabaro babona ngitege nki nyamara ibirampambu iyo ni imbaraga ihuza umutima wihanye n'Imana ishobora byose mu mutima ubuntu mu mutima buryo bukomeye iyo mbaraga yerekana ko abamarayika b'Imana bazana mu mitima ubuntu yari mu mutima ubuntu yari yaratakaje kubera kwinangira n'igicumuro kwinangira n'igicumuro urumva iyi mbaraga izana n'abamarayika umuntu aba yaragerageza utegerata yaratakaye kubera kwinangira n'iki n'ibicumu amarira yo kwihana ni nk'ibitonyanga by'imvura bikurikirana no kurabagirana kw'izuba ryo gukiranuka abarizwa no kuba n'ibyaha byabo ngo ni nk'ibitonyanga bikurikirana by'iki by'imvura reka nsubira kuri iryo jambo yarengeze amarira yo kwihana ni nk'ibitonyanga by'imvura bikurikirana no kurabagirana kw'izuba byo gukiranuka bene ako gahinda ni ikimenyetso cy'integuza y'umunezero abe uzabera umutima w'umuntu isoko y'ubugingo ngo bene ako gahinda ko mu buryo bw'iki bw'Imana ngo bene ako gahinda ni ikimenyetso cy'integuza cy'umunezero uzabera umutima w'umuntu isoko y'iki y'ubugingo icyo nshaka ni kimwe ni uko wemera ibyaha byawe icyo witeka dushakaho ni iki ngo ni uko twemera iki ibyaha byacu hari abantu rero tugaze ibyaha dufite ibyaha urajya kubaza Imana ngo ngiye kubaza Imana usiyoboye ibyaha byawe urabizi ahubwo nuko udashaka kugira ute kubyihana mureke rero muri aka kanya mfite bavandimwe twongere twisuzume turebe ese kuko tuzi ko turi abanyabyaha reka dusoze kugira ngo abandi nabo tubone umwanya kugira turasoreza mu Bakorinto ba kabiri igice ni cya karindwi ariko twiganaga ngo iki wahirwa abameze bate hahirwa abashavura kuko aribo bazagira ute kuko bazahazwa ntawo rero twabonye ko gushavura ntabwo ari kwa kundi uko umuntu ababazwa n'ingaruka z'ibyaha bye oya tubonye ko ari agahinda ko mu buryo bw'iki bw'umwuka reka dusoreze kuri iri jambo riri mu Abakorinto ba kabiri ni igice cya karindwi umurongo wa cumi bijyanye n'ubundi n'ibyo twavugaga umurongo wa cumi haravuga ngo cumi agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa nako kukazana agakiza ariko agahinda ko mu buryo bw'isi gatera iki urupfu ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera ute kagatera kwihana kuticuza kandi bikazana iki agakiza ariko ngo agahinda ko mu buryo bw'isi gatera iki urupfu mureke rero muri aka kanya ako gahinda ko kwihana gatera agakiza gatanga nuko mu buryo bw'Imana gatera kwihana biticuzwa kandi gatera agakiza mureke twese muri aka kanya twongere twisuzume twongere turebe ko ese koko tubabazwa n'ibyaha byacu nangwa tujya kubaza ibyaha byacu nibyo nabasabira muri aka kanya ngo twongere twisuzume twongere twimenye ko turi abanyabyaha maze nitumara kwisobanukirwa tukimenya iyo ni intambwe ya mbere igaragaza yuko
umunyabyaha yisobanukiwe. Imana biduhe nk'impano mu izina rya Yesu. Amen.